quand soudain, c'est l'explosion. La puissante radiation brûle la couche supérieure de l'atmosphère. Ubwo nuko uvuga ko utazatungurwa nuko imyumbati n'ingano byahazaza ushobora kubitera rimwe ubundi ukabyara umwana akarinda agira imyaka 20 ikiriho utarongera gutera indi usarura gusa kandi buri mwaka. Is one of the most recognizable in history. But why are such important images so grainy and hard to see? And we're getting a picture on the TV. Have you got a good picture? NASA claims it's the result of 1960s technology. Waruziko mu myaka 65 ishize ikibuye kingana n'urusisiro cyahanutse mu isanzure cyashwanyukiye mu muhora wa Yucatan iturika ryari rifite 100,000,000 za megaton. Mu kwisekura ku butaka cyazamuye amamiliyari y'ibice by'amabuye mu kirere bifuka urumuri rw'izuba. Bivugwa ko iriturika ryaje no kwangiza ibimera byinshi cyane byaba ari byo byateje izimira ry'inyamaswa za dinosaur. Isi irakomeza guhinduka uko bwije n'uko bukeye, igipimo cy'ubushyuhe kirakomeza kuzamuka, haravuka indwara z'ibyorezo zitahoze ku isi, byose bikiyongera ku mpuha z'intambara, kurangira ku isi no kugwirwa n'ibiturutse mu isanzure ejo cyangwa ejo bundi. Inkomoko y'ibi byose irakomeza guteza urujijo, kimwe n'uko utavugwaho rumwe ku inkomoko y'ubuzima dufite. Hari byinshi bikunyura mu matwi ndetse bikakuza mu bitekerezo kuko bisa n'amayobera cyangwa se bitavugwaho rumwe. Kurikira ikiganiro mu ibarura riheruka gukorwa mu mwaka 2020 byerekanye ko abaturage batuye isi basaga 7,780,000,000. Ugereranyije n'indi myaka yahise, uyu mubarura urushaho kwiyongera. Ikibazo gikomeye ku bidukikije cyane ubutaka kuko ari bwo abaturage batuyeho ndetse bakuraho n'amafunguro. Ihurizo rihari ni gute uyu mubare ukomeje kuzamuka gutya wabona ibiribwa bihagije? Haba politike mpuzamahanga ndetse n'iz'ibihugu, igisubizo ni kimwe: kongera umusaruro bashingiye kuri siyanse cyangwa se gukoresha ibinyabutabire bituma ibihingwa bikura vuba no mu bunini. Ubu iterambere rya siyanse ryazanye udushya. Ubu birashoboka cyane ko umuntu yatera umwumbati ukamara imyaka mu butaka wusarura kugeza ku myaka irenga 10. Iyi ni siyansi iri kuzana izi mpinduka. Gusa siyansi irakoresha ibinyabutabire bitandukanye kandi ibi biragira ingaruka zikomeye ku bidukikije n'umutungo kamere w'ubutaka n'amazi, ryo zingiro ry'imibereho y'abatuye isi. Ubu ubutaka hirya no hino ku isi buri gutakaza uburumbuke. Ibihingwa mu mirima ntibiri kwera uko byahoze. Amazi kamere ari kwanduzwa n'ibinyabutabire bikoreshwa mu buhinzi, bimwe mu binyabuzima biri gukendera. Ibi biratuma abahanga muri siyanse batinya ingaruka zikomeye mu bihe biri imbere. Bagaragaza ko bikomeje muri uyu muvuduko wo gukoresha ibyo binyabutabire ibiribwa ku masoko, ibiciro bizazamuka cyane mu myaka 10 iri imbere. Ibi ngo bishobora kugeza ku iherezo ry'isi mu gihe hatabayeho impinduka mu gushaka umusaruro w'uburyo bw'imibereho n'uburyo bw'imirire. Kugira ngo ingaruka zigabanuke birasaba ko uburyo bw'imihingire buhinduka. Birasaba kureka ibinyabutabire byo muri laboratoire. Ibi kandi birashoboka. Igitangaje, abahinzi banini babigize umwuga ku isi ntibakunze gufata amafunguro yahinzwe ku buryo bw'ikoranabuhanga. Ubwabo batunzwe n'ibiribwa byahinzwe hifashishijwe ifumbire y'imborera. Kenshi mu muryango mpuzamahanga, mu bihugu bihuriye mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi, bahora basaba guhindura politike z'ubuhinzi zihuriweho kubera ingaruka zikomeye imigirire nk'igira ku bidukikije. Gusa ibi byagerwaho ari uko imbaraga zihurijwe hamwe: abanyepolitike, abahanga muri siyanse, hatirengagijwe n'umuhinzi. Ikiganiro nisobanukirwa. Nge ndi ORV. Inzira nyayo y'ubuhinzi bubereye ibidukikije ndetse n'ababukora kugeza ku buzima bwa muntu bushingiye ku biva mu buhinzi ni ugukoresha imborera. Ubu buryo bufasha kubungabunga umutungo kamere dufite ndetse n'ibisekuru bizakomoka ku kiremwa muntu kiriho ubu. Iyi niyo nyungu ya mbere ikomeye. Ubu buryo ubwabwo butanga indi nyungu ku bidukikije ndetse no ku bahinzi babukora. Muri iki gihe ibinyabutabire bigira ingaruka ku bidukikije, harimo ibinyabuzima nk'inyamaswa ndetse no ku muhinzi ubihumeka. Mu buhinzi bubaniye neza ibidukikije
budakoresha ibinyabiziga byohereza imyuka ihumanya mu kirere, bugakoresha abanyakabyizi n'ibindi bikorwa bibaniye neza ibidukikije. Umusaruro wabyo ku isoko uri ku giciro gito ugereranyije n'ubuhinzi bukoresha ikoranabuhanga rigezweho, haba amafumbire mvaruganda yuzuye ibyo binyabutabire, haba imashini zikoresha mazutu nazo zigira uruhare mu kwangiza ibidukikije n'ibindi bitandukanye. Ingingo nyamukuru ituma benshi mu bihugu byateye imbere ndetse banakorera ubuhinzi bwabo ku butaka bwagutse cyane badahindura imikorere nk'iyo iri kugira uruhare rukomeye mu kwangiza ibidukikije. Nibyo koko ifumbire mvaruganda igira uruhare ku gukendera, tuvuge nk'urugero inzuki. Inzuki zikaba zakendera kubera ifumbire mvaruganda, ariko ahangaha umuntu ashyira ku munzane kuvuga ngo hari aho dushobora gukoresha ifumbire y'imborera. Ahangaha nagira ngo mbabwire ko twanabiganiriyeho na Minisiteri y'Ubuhinzi, ko aho bigaragara ko hari inganda z'inzuki, inganda z'ubuki, mumbabarire, inganda z'ubuki, ubwo ni ukuvuga ngo hafi aho ngaho hari abavumvu, hari inzuki, bagiye gukoresha ibishoboka byose bakagabanya ifumbire mvaruganda, kugira ngo aho ngaho hafi y'ahantu hari amashyamba abantu bagitsemo imitiba, hari ubworozi bw'inzuki, hakoreshwe gusa ifumbire iri bio, ifumbire idafite ibinyabutabire byangiza urusobe rw'ibinyabuzima. Ikindi kandi umuntu ashyira no kumunzana akavuga ngo se ndekuru y'ikirupfe cyangwa ngorore umunyarwanda yicwe n'inzara. Ibyo ni byo nabyo ni ugushyira ku munzane. Igihe tubona ifumbire mvaruganda idufasha kongera umusaruro, noneho abanyarwanda bakabona ibyo bafungura n'ibyo basagurira amasoko n'ibyo bajyana mu masoko mpuzamahanga, aho ngaho umuntu ashyira ku munzane. Noneho ubwo babavumvu umuntu akabashyira hamwe hafi y'aho ngaho, hagakoreshwa ifumbire idafite ibinyabutabire byangiza izo nzuki cyangwa se ibindi binyabuzima biri aho ngaho. Ntabwo nakubwira ngo ifumbire mvaruganda tuzayica mu gihugu, aho naba nkubeshye ko biri vuba, ariko kuba twayigabanya ahororerwa aho ari abavumvu byo birashoboka, kandi nk'uko nabivuze twabiganiyeho na Minisitiri w'Ubuhinzi. Nyamara kugira ngo ibi bihinduke ntibishingira gusa ku muhinzi, umuguzi nawe afitemo uruhare rukomeye mu kwitunga agendanye no kwita ku bidukikije, gusa nawe ntashaka kwisanisha n'ikiguzi bisaba. Umushakashatsi akaba n'umuhanga mu buhinzi Tobias Banders yakoze ubushakashatsi ku biciro bitewe n'imigirire itandukanye ikoreshwa mu buhinzi, yaje gusanga ingaruka zishobora kuzaba mbi cyane ku muguzi. Ubwo bushakashatsi bwe bwerekanye ko ubuhinzi bubaniye neza ibidukikije butakitabirwa, ndetse kubera umuvuduko w'ubwiyongere bw'abaturage bituma abahinzi bisanga mu kinyuranyo. Ibi bituma bakoresha ifumbire z'inyabutabire kugira ngo umusaruro wiyongere babashe guhaza isoko. Nyamara ngo ibi bizatuma mu bihe biri imbere ibiciro by'ibiribwa ku masoko bizamuka cyane. Kugeza amagingo aya, twifashishije ifumbire yuzuyemo ibinyabutabire biratuma abacuruzi bashyiraho ibiciro bisa nk'ibiri hasi bitewe n'umusaruro uri kwiyongera ku muvuduko udasanzwe. Nyamara iyo migirire iri kwangiza ibidukikije mu buryo bukomeye. Kugeza ubu ibiciro by'ibiribwa byahinzwe hakoreshejwe ibinyabutabire biri hasi kubera ko ibiciro bimwe na bimwe bigenda kuri ibyo binyabutabire n'ingaruka biteza byagizwe ibanga. Ufashe urugero ruto, amazi yanduzwe n'ibinyabutabire igiciro cyagenda ku kuyasukura cyakuba inshuro ebyiri ibiciro by'ibiribwa ku isoko. Mu bihugu byo ku mugabane w'Uburayi, iyo agapfunyika kamwe k'inkeri zahinzwe mu buryo bubaniye neza ibidukikije, ni ukuvuga nta binyabutabire byakoreshejwe, kari kugura hagati y'amayero 5 na 50. Mu gihe agapfunyika k'inkeri kahinzwe mu buryo bw'ikoranabuhanga kaba kagurwa amayero 3. Ibi kandi ngo byakozwe mu rwego rwo kugabanya ibiciro by'izi mbuto byari bihanitse. Nyamara kuri uyu mugabane, ku mwaka miliyari zisaga 320 z'amayero nizo zigenda ku bikorwa byo gusubiranya ibidukikije byangiritse. Abahanga muri siyanse bo muri kaminuza ya Augsburg mu Budage bagaragaje ko umusaruro w'ibihingwa bikoresha ibinyabutabire n'irindi koranabuhanga
ibiciro byabyo byazamuka cyane mu gihe habariwemo igiciro gikoreshwa mu gusubiranya ibidukikije byangije. Ushingiye kuri iyi nyigo, imboga ubwazi igiciro cyazo cyazamuka ku kigero cya 6%. Ibiciro by'amata bikazamuka ku kigero cya 30%. Naho iby'inyama bikazamuka ku kigero cya 43%. Icyo gihe ibiciro by'ibiribwa haba ibibaniye neza ibidukikije ndetse n'ibyangiza ibidukikije byaba bingana ku isoko. Nyamara isi ya none ntiyoroheye abahinzi. Umusaruro wabo barawushyira abaguzi batifuza kwishyura amafaranga menshi. Ibi bituma kenshi bahitamo guhinga mu buryo bworoshye kandi butanga umusaruro vuba kugira ngo inyungu yako kanya iboneke. Ubwo ahazaza hazarebwa n'abo hazahasanga. Igisubizo kuri iri hurizo ni ukuzamura ibiciro ku bihingwa nk'ibyo kugira ngo abakora ubuhinzi butangize ibidukikije nabo bahabwe amahirwe ku isoko. Ibi bishobora gutiza umurindi guhindura uburyo bw'imihingire. Aha hibazwa icyaba cyaratumye ibikorwa bya muntu bishingiye ku buhinzi bigeragezaho byinjira nabyo mu ikoranabuhanga gusiririkazana hamwe ibisubizo, ahandi bigateza ingaruka cyane ku bidukikije. Uko iterambere ryakomeje kuzamuka bikagira ubwo akazi gahabwa agaciro gakomeye, ubuhinzi nabwo bwahawe umwanya n'agaciro gakomeye. Abahinzi bato bato bagiye bava mu buhinzi, ubutaka bwo guhingwaho buragurwa cyane ndetse n'umusaruro uva mu buhinzi ukazajya uboneka hagendewe ku byifuzo n'isoko ry'inganda. Ni ukuvuga ibihingwa bimwe na bimwe byagiye bihingwa kinyamwuga bitewe n'uburyo bushya bw'imihingire nko gukoresha amamashini ndetse n'ifumbire mvaruganda. Nyuma y'intambara ya kabiri y'isi, gukoresha ibinyabutabire ndetse n'amamashini nibyo byaje ari nk'igisubizo ku kibazo cy'inzara cyari cyugarije isi. Kongera umusaruro ushingiye ku byifuzo by'inganda ari byo bishyirwamo imbaraga. Intego kwari ukuzamura umusaruro no kugabanya ikiguzi cy'umurengera gikoreshwa mu bikorwa by'ubuhinzi. Nyamara kuri ubu ishimwe ry'ubu buryo ryasubiye ibubisi. Ubu buhinzi bushingiye ku isoko ry'inganda ntabwo rihamye, kuko uhereye igihe inganda zidashobora gukora hatabonetse ibihingwa byahinzwe hetifashishijwe ibinyabutabire nabyo bigira ingaruka ku bidukikije nta hazaza zifite. Umuhanga mu buhinzi Felix Lienstein yagaragaje ko ubuhinzi bushingiye ku binyabutabire bifasha kongera umusaruro mwinshi kandi mu gihe gito. Gusa imibereho ya muntu muri iki gihe n'igihe kizaza ishingiye ku musaruro utavangiyemo ibinyabutabire. Abahanga muri siyanse mu rwego rwo kwerekana uburyo imihingire nk'iyi idashingiye ku binyabutabire, ibi biri gushyirwa mu majwi mu kwangiza ibidukikije no kugira ingaruka ku buzima bwa muntu, aba bahanga bagaragaje uburyo mu ndimi z'amahanga bise permaculture. Muri make, ubu ni uburyo bw'imihingire bukorerwa ku buso buto bw'ubutaka kandi hagaterwamo ibishobora kubanira neza urusobe rw'ibinyabuzima ndetse bikabasha no guhangana n'ibyonnyi bitandukanye. Ubu buryo akenshi butuma ubutaka bwongera uburumbuke bwabwo ndetse n'urusobe rw'ibinyabuzima bibubarizwamo. Ubu buryo bukorwa mu byiciro bigera kuri bitatu. Bisaba kuba bibaniye neza ibidukikije, urwego rw'ubukungu budasesagurwa ndetse buri kiremwa ku isi cyisanisha nabwo. Ni ukuvuga uhereye ku muntu kugeza ku munyorogo turi mu butaka. Usibye no kuba uburyo bw'imihingire budakoresha amafumbire mvaruganda yuzuyemo ibinyabutabire, nta nubwo bukoresha imashini nini zo guhinga. Ikiba kigenderewe ni ukoroshya ubutaka utabuhingaguye ngo ibinyabuzima birimo byangirike. Muri icyo gihe ibihingwa bitandukanye bihingirwa hamwe ndetse ibi bikanafashanya mu bwirinzi bw'ibyonnyi byica imyaka mu mirima. Ibi bigusaba gutera iyo myaka ushingiye ku bihe imyaka ikuriramo. Ni ukuvuga ngo hari ikimera gikenera imvura n'ikindi gikenera izuba. Icyo gihe bisaba guhuriza hamwe ibyo bihingwa, gusa bimwe bikabera ingabo ibindi mu gihe cy'imihindagurikire y'ibihe. Uburyo bw'imihingire bwongera gusubiza umuhinzi mu bihe bya mbere ry'iyaduka ry'inganda. Gusa aho isi igeze hibazwa nibwo uburyo bw'imihingire bisaba imbaraga nyinshi n'imirimo itoroshye zabasha gukoreshwa bigakunda. Institut National de la Recherche Agronomique ni ikigo cyo mu gihugu cy'Ubufaransa cyakoze inyigo kuri icyo kibazo. Aba baje gusanga umusaruro ukomoka ku buhinzi bishoboka cyane ko wakwiyongera hadakoreshejwe ubwo buryo bw'inganda. Bagaragaje ko uramutse ukoresha ubwo buryo bwa permaculture twagarutseho muri iki kiganiro, birashoboka ko umusaruro ushobora kuza ungana cyangwa wagabanutseho gato ushingiye ku byo wasarura gukoresheje ibikoresho mvaruganda. Aba bahanga bo muri iki kigo bagaragaza ko muri iki gihe urwunguko rwa mbere ari igabanuka ryayo ushora mu buhinzi ndetse n'umusaruro wawe ukaba ushobora guhangana n'ingaruka zitandukanye zishingiye ku mihindagurikire y'ibihe ndetse n'ibyonnyi bikunze kwibasira ibikorwa by'ubuhinzi. Abahanga mu by'ubuhinzi bo bagaragaza ko ubu buryo bw'imihingire bwagira uruhare mu gusimbuza ubukomeje kuba ibyonnyi ku bidukikije ndetse n'ubuzima bwa muntu mu gihe bukorewe ku buso bugari.
Iyi migirire kandi ngishobora gutuma umubare w'abatuye isi uri kurushaho kwiyongera nta mpungenge y'ibura ry'ibiribwa ryabaho kandi umuntu abaniye neza ibidukikije. Ubusanzwe ibihingwa biri mu murima iyo bihuye n'ubukonje bukabije ntibibasha kwera neza. Mu gihe iyo bihuye n'ubushyuhe bukabije nanone bikurura ibyonnyi mu mirima. Kuva iyaduka ryo gukoresha ikoranabuhanga ryo muri laboratwari ryatezwe imbere, imiti yica udusimba cyangwa se ibyonnyi mu mirima nayo yatejwe imbere. Gusa mu ntangiriro iyi yazanye ibisubizo byinshi kandi bihagije ku byonnyi byo mu mirima. Gusa kuri ubu henshi bimaze kugaragara ko yagabanyije ubukana mu kwica utwo dusimba tumunga imyaka mu mirima. Aba bahanga mu by'ubuhinzi bagaragaza ko uhereye igihe imiti yica udukoko mu mirima ishingiye ku binyabutabire yatangira gukoreshwa, ubu cyaba ari cyo gihe cyiza cyo kuba ibyo byonnyi byaracitse. Gusa ubu ntabwo ariko bimeze, ahubwo uko imyaka irushaho kuzamuka ni nako iyo miti yiyongera, haba mu ngano ndetse no mu bwoko. Ibi bigaragaza ko biterwa n'uko iyo miti igira uruhare rukomeye mu kwica urusobe rw'ibinyabuzima. Ibi biba bifite ubushobozi bwo kuzana ubwirinzi muri iyo mirima. Abafite ibikorwa by'ubuhinzi bukorerwa ku buso bugari basa nk'ababaye abacakara b'iyo miti yuzuyemo ibinyabutabire. Buri mwaka ku isi hafi toni miliyari 2 z'iyo miti nizo zikoreshwa mu buhinzi, ni nako iyi mibare irushaho kuzamuka. Nyamara umusaruro wo ntuzamuka. Benshi bisanga ibyo bashora mu miti bakoresha ndetse n'ibikenerwa mu buhinzi bugezweho ubu bushingiye kuri siyanse ntacyo byongera ku musaruro babona. Ibi biterwa n'uko uburyo bakoresheje iyo miti kenshi ibi bigabanya ubudahangarwa bw'ubutaka ndetse n'uburumbuke bwabwo. Mu kubisobanura neza, imizi y'igihingwa runaka ndetse n'urusobe rw'ibinyabuzima biba mu butaka, ibi bizwi mu ndimi z'amahanga nka microorganism, byose bihuriye hamwe ni ibifasha igihingwa gukura neza. Iyo ushyizemo imiti yuzuyemo ibinyabutabire, iyi yongerera ubushobozi igihingwa gukura, gusa ikabuza rwa rusobe rw'ibinyabuzima biri mu butaka gukora akazi kabyo. Iyo miti irayica. Iyo bikozwe mu gihe kirekire, urwo rusobe rw'ibinyabuzima rurazimira. Ibi bigasaba umuhinzi kongera ingano y'imiti akoresha kugira ngo ibihingwa bibashe kubona ibibitunga kandi bibashe no gukura. Ibi bishobora gukemurwa no gukoresha uburyo twise gakondo, bifasha rwa rusobe rw'ibinyabuzima biba mu butaka kuzuza inshingano zazo no gutunga igihingwa kikabasha kubona intungamubiri gikeneye. Ku mugabane w'Uburayi, benshi mu bahinzi batangiye guhindura imikorere. Gake gake bagenda bagabanya ibinyabutabire bakoresha mu mirima yabo. Gusa birasaba uruhare rwa za leta mu guhindura politike zashyizweho mu buhinzi. Kuri uyu mugabane, abahinzi bahabwa inyunganizi y'amafaranga kugira ngo ubuhinzi bwabo burusheho kongera umusaruro. Iyi ariyo mpamvu ubuhinzi kuri uyu mugabane ukorerwa ku buso bugari kandi ikiguzi bo bashoramo kikaba gike kuko cyunganirwa n'ibyo za guverinoma zibongerera. Ku rundi ruhande, bamwe bagaragaza ko iyo nyunganizi ishyirwaho idakenewe. Bamwe mu bahanga mu bumenyi bw'isi bagaragaza ko izo za leta zakwibanze cyane ku gushyira imbaraga mu kongerera uburumbuke ubutaka buhingwaho, cyane bibanda ku rusobe rw'ibinyabuzima. Buri mwaka ingengo y'imari yifashishwa n'ibihugu byibumbiye mu bumwe bw'Uburayi amenshi nashyirwa mu bikorwa byo kunganira abahinzi. Ku mwaka hakoreshwa miliyari 58 z'amayero, akagabanywamo mu buryo bubiri. Miliyari 44 z'amayero nizo zihabwa abahinzi kuri buri gihingwa bateye uko cyaba kimeze kose, nawe izisigaye ni ukuvuga miliyari 14 zo zigahabwa abahinzi bakora ubuhinzi bwabo ariko bita ku bidukikije, imihindagurikire y'ibihe ndetse n'inyamaswa. Nyamara yahabwa ababanira neza ibidukikije bo basanga ari make ugereranyije n'ibikorwa bakora kandi bifatiye runini ubuzima bwa benshi ku isi. Ku rundi ruhande, iyi nyunganizi ihabwa abahinzi ituma bisanga mu ruziga batabasha kwikuramo. Ku ruhande rwa bamwe mu banyepolitike bagaragaza ko iyo nyunganizi igenerwa abahinzi bo mu bihugu bigize ubumwe bw'Uburayi ihagije kuba ubuhinzi buri kwangiza ibidukikije bwahindurwamo ububaniye neza ibidukikije. Gusa aba bahinzi nabo bakunze guhura n'ikibazo cy'ibiciro ku isoko. Abacuruza ibiribwa muri ibyo bihugu bahanura ibiciro cyane kuko baba bizeye ko abahinzi bazabona ya nyunganizi bahabwa na za guverinoma. Mu mwaka wa 2019, umugabane w'Uburayi wahuye n'izuba ryinshi ryatumye ibihingwa byinshi mu mirima byuma. Byaje no kugaragara ko nubwo hagwa imvura nyinshi cyane mu gihe cy'icyumweru, amazi ubwayo atabasha kwinjira mu butaka, bwari bwarakakaye cyane. Abahanga mu bumenyi bw'isi bagaragaje ko gukoresha ifumbire y'imborera, ibi byunganira ubutaka cyane ku buryo no mu bihe by'izuba iri rikabije umusaruro uboneka.
Muna amangaru kamunga kayu muryango w'abibumbye wiga ku mihindagurikire y'ibihe kopa ya 21 yabaye mu mwaka wa 2015 igihugu cy'u Faransa cyagaragaje inyigo cyakoze yerekana ko buri mwaka hagiye hongerwa 0.4 by'imborera mu butaka ubu buhingo ho kwisi ibi byagabanye imyuka ihumanya yoherezwa mu kirere ubuhinzi bushingiye ku kubanira neza ibidukikije abahanga bagaragaza ko bifite ingaruka nziza kuri rubanda harimo kubituma umutungo kamera utangirika ndetse n'urusobe rw'ibinyabuzima rubungabunzwe hamwe na hamwe biyemeje kwitabira bene ubu buhinzi baje gusanga umusaruro uboneka ku buryo buhagije gusinzitizi ikaba kubura isoko ry'umusaruro wabo henshi mu bihugu byateye imbere inganda zitunganya ibiribwa zikunze kwifashisha ibihingwa byahinzwe hifashishijwe ibinyabutabire kimwe mu bituma isoko ry'ibindi biribwa ribura ibi biragira ingaruka ikomeye kuri ubwo buhinzi kuko akenshi umusaruro usigaye bawukoresha nk'ifumbire mu mirima yabo buri mwaka ku isi habarurwa byibura toni miliyari 1.3 z'ibihingwa bijugungwa nyuma yo kubura isoko igisubizo abahanga basanga ari umuguzi wakabigizemo uruhare gusa w'iterambere rigeze hibazwa niba kiremwa muntu cyakwemera kurya ibiribwa bivuye mu murima gusa byahinzwe nta bunyabutabire bikoreshejwe imibare igaragaza ko buri kiribwa umuntu ariye ajugunya ikindi aha byerekana uburangare bw'abaguzi birahagije kuba umuntu atakoresha umurengera w'ibiribwa kandi bishoboka cyane kuba umuntu yamenya ibyo akeneye ibi byagira ingaruka ku giciro gikunze kuzamuka ku biribwa aba bahanga bo bagaragaza ko uburyo ikiremwa muntu cyafashe umuco wo gufata amafunguro ari byo bidindiza izo mpinduka mu gukora ubuhinzi bubaniye neza ibidukikije ibi bigashingirwa ku buryo ikiremwa muntu kibyaza umusaruro ubutaka bwo guhingaho aha aba bahanga bagaragaza ko byibura ku isi uri muntu afite nibura ubutaka bujya kungana n'ikibuga cy'umupira w'amaguru ashobora guhingaho ibyamutunga nyamara 6% by'ubwo buso nibwo bukoreshwa buhingwaho imbuto n'imboga naho hafi 1/2 cy'ubwo buso cyo gigakorerwaho ubworozi ahandi hasigaye niho hahinzweho ibinyampeke nabyo hafi 40% y'umusaruro wabyo nibyo bihabwa amatungo umusaruro w'inyama niwo wihariye uruhare runini mu bitunga umuntu mu myaka irenga 10 ho gato kurya inyama kwa muntu kwikubye inshuro zitabarika bivuga ko byavuye kuri toni 70 bigera hafi kuri toni 3,300,000 z'inyama ziribwa ku isi nyamara haba ku bidukikije ndetse no ku buzima bwa muntu impuguke mu buzima zivuga ko abantu bagerageza kwita ku biribwa bikomoka ku matungo bafata uburyo dufata inyama cyane mu mafunguro ya buri gihe ibi bikomeje kuba ikibazo inyigo yagaragaje ko ikiremwa muntu kiramutse kigabanyije inyama kirya byiburaho 60% ibi byatuma bwa buhinzi bwifuzwa bubaniye neza ibidukikije n'ubuzima bwa muntu bugerwaho gusa guhindura uburyo bw'imihingire n'ibyifashishwa bisaba ko hanatekerezwa uburyo bigomba kwakirwa ku isoko ibi bishingiye ku nganda nini amahoteli amaresitora aho bategurira amafunguro menshi nibo bagira uruhare rukomeye ku bwoko bw'ibiribwa bahaha Ibi bivuze ko inzego z'ubutegetsi nazo zifitemo uruhare rukomeye mu gushyiraho politike z'ubuhinzi ziboneye. Ibidukikije bikwiye kwitabwaho none kugira ngo bazadukomokaho nabo bazabonereho. Igisubizo kiri mu migirire ya muntu. Ikiganiro cyari sobanukirwa. Nge ndi URV. Quand soudain, c'est l'explosion. La puissante radiation brûle la couche supérieure de l'atmosphère. Ubwo nuko uvuga ko utazatungurwa nuko imyumbati n'ingano byahazaza ushobora kubitera rimwe ubundi ukabyara umwana akarinda agira imyaka 20 ikiriho utarongera gutera indi usarura gusa kandi buri mwaka. Is one of the most recognizable in history. But why are such important images so grainy and hard to see? Picture on the TV. NASA claims it's the result of 1960s technology. Waruziko mu myaka 65 ishize ikibuye kingana n'urusisiro cyahanutse mu isanzure cyashwanyukiye mu muhora wa Yucatan iturika ryari rifite 100,000,000 za megaton. Mu kwisekura ku butaka
cyazamuye amamiliyari y'ibice by'amabuye mu kirere bifukura urumuri rw'izuba. Bivugwa ko iriturika ryaje no kwangiza imera byinshi cyane byaba byo byateje izimira ry'inyamaswa za dinosaur. Isi irakomeza guhinduka uko bwije n'uko bukeye. Igipimo cy'ubushyuhe kirakomeza kuzamuka. Haravuka indwara z'ibyorezo zitahoze ku isi, byose bikiyongera ku mpuha z'intambara, kurangira ku isi no kubwirwa n'ibiturutse mu isanzure ejo cyangwa ejo bundi. Inkomoko y'ibi byose irakomeza guteza urujijo, kimwe n'uko utavugwaho rumwe ku inkomoko y'ubuzima dufite. Hari byinshi bikunyura mu matwi ndetse bikakuza mu bitekerezo, kuko bisa n'amayobera cyangwa se bitavugwaho rumwe. Kurikira ikiganiro usobanukirwa.